Urakaza neza kuri YouTube channel yanjye. Nitwa Juliette Karitanyi, ushobora kunyita Juju cyangwa Juju Label. Hanyuma YouTube channel yanjye ikabivuga ku bintu byinshi bitandukanye, ari ubuzima, ibijyanye n'ibiryo cyangwa imirire itandukanye, tukaba tuvuga kuri opinion nyinshi zitandukanye. Hanyuma rero uyu munsi tukaba tugiye kuvuga kuri article y'igihe yanditse ku mukinnyi wa Rayon Sport ivuga yuko yasambanije umugore w'abandi. Mbere yuko dukomeza, banza ukore subscribe, hanyuma ukore no kuri kariya kazogera kugira ngo ujye wakira ibiganiro dukora ahangaha. Ibiganiro byanjye binyuraho buri kuwa gatanu. Hanyuma hari inkuru yasohotse mu gihe iki cyumweru, bavuga ngo Uwimana Abdul wakenye muri Rayon Sport yafashwe afunzwe azira gusambanya umugore w'abandi. Muri inkuru bavuga ko uwitwa Uwimana Abdul Gakara akaba yarahoze ari umukinnyi wa Rayon Sport yafashwe ari kumwe n'umugore w'abandi. So what happened nuko bari mu rugo rw'uwo mudamu, hanyuma abaturanyi baza kuza guhuruza baza guhamagara abayobozi kugira ngo baze bamufate. Ubundi mu mategeko y'u Rwanda ikindi cyaha cy'ubusambanyi niba warabanye n'umuntu mu bujyanye n'amategeko mukaba mwarasezeranye, iyo umuciye inyuma ni urahanwa. Biri mu mategeko y'u Rwanda kandi uhanwa igihano kiri hagati y'amezi atandatu n'umwaka. Sasa rero ikibazo kuri iyi nkuru cyagaragaye cyane nuko bavuga yuko uyu mudamu yasambanyijwe. Kuri njyewe nkaba mbibona yuko ari nko gupfobya umugore, kuko icya mbere ntago ari umwana, ni umudamu ari hejuru y'imyaka 18. Ni ukuvuga ngo nubwo koko yakoze icyaha gihanwa n'amategeko y'u Rwanda, ariko mu by'ukuri uyu mudamu ntago yafashwe ku ngufu. Ikindi iyo bavuga ati yasambanyijwe n'umugore w'undi cyangwa bigaragara nkaho ari nka property, kuvuga ati wenda nka telefone yanjye gati yibwe telefone y'undi muntu, you know, like umugore ni nkaho ni nka kwa kundi bavuga ati yaramukoye ni umugore we, ni nka ari we, ni nka ari itungo rye, ni nkaho ari umuntu we. Mu by'ukuri ntago ndimo ndavugira ku cyaha yakoze ari cyiza cyangwa infidelity ari ikintu cyiza, ariko ni uburyo iyi nkuru yagaragaye. Icya mbere berekana ko ari uwo muhungu, uwo musore niwe berekanye n'umugabo. Hanyuma ikindi ntibigeze banabashyira hamwe, wenda bavuga bati umugabo w'Imana Abdul hamwe n'umudamu runaka. Kugeza uyu munsi nibaza ko abantu benshi batazi n'izina ry'uruya mudamu, ariko baje kuvuga yuko bombi bafungiye kuri station ya police. Niba bombi bafungiye kuri station ya police, kubera iki se batavuze bati uyu mugore runaka wafashwe asambana n'uyu musore runaka, icyaha kikitirwa babiri? So ibyo ngibyo numva ko mu myandikire cyane cyane mu banyamakuru ibyo bintu bigomba guhinduka. Donc hakabaho uburyo bwo kuripotinga butadindiza umugore nk'aho ari property y'undi muntu, kuko mu mategeko bavuga yuko umugore n'umugabo bombi ari heads of family, ari bo bakuru b'umuryango, ntago umugabo ari we mukuru w'umuryango, bose bari kuri meme niveau mu mategeko. So rero nta kuntu rero iyo bije bikaza mu muco usanga wenda bavuga turiya n'umugore wa naka nk'ahari itungo ryiwe, nk'aho hari umwana wiwe, nk'aho uyu mudamu icyo yakoze ntago yari akizi. Ikindi kandi kigaragara nuko hagaragara ko abagore bo batanegotiatinga sex, like ntago bo baca inyuma. Akenshi ujya kumva ngo umugabo waca inyuma ngo bibaho, ariko umugore waca inyuma ngo uriya ngo umugore yaguca inyuma ngo ahita agenda burundu.
ariko mu byukuri cyagaragaye nuko bari bari kumwe n'uyu mugabo wenda bishobora kuba atari n'ubwa mbere so baba bashaka kwerekana ko umugore we ntago yaguca inyuma ngo akomeze abane nawe nawe bibaho abagore bacana inyuma kandi si ubwa mbere tubyumvise na kera twumvaga ngo abaturanyi babyarana abana basa none se umudamu wa kera wabyaranaga n'umuturanyi ko yakomezaga akaba mu rugo rwiwe so ntago ndi kuvuga ko guca inyuma umuntu mwashakanye ari byiza ariko ni ukugira ngo bumve yuko iyo umuntu yakoze icyaha cyo guca inyuma ntago ari umugabo donc hari n'abagiye bavuga kuri social media ngo umugabo niwe waba yakoze igikorwa umugore se waba yakoze iki ngo none se ngo murashaka kuvuga yuko umugore we ngo aba ngo yamusambanyije se ariko mu by'ukuri ni kubera ko bumva ko umugore we yicaye ari receiving so ntago ariko bimeze ibintu rero no kuripotinga kwabyo bigomba guhinduka abantu bose bagahabwa bagahanwa kimwe bagahabwa amahirwe amwe donc no mu mategeko no mu myandikire tukumva ko abagore nyine bafatwa kimwe n'abagabo niba koko twumva ko uburinganire ari ikintu dushaka aspiring ikindi cyanyuma numva ko navuga kuri iyi nkuru nuko nakwifuza yuko ibiganiro wenda byakomeza ku buryo iki cyaha cyaba decriminalize umuntu niba yakoze niba yaciye inyuma mugenzi we ntagere ku rwego rwo bamufunga ntagere ku rwego rwo ajya muri prison umwaka wose wenda byagabanuka wenda niba uwo bashakanye kumva yuko mugenzi we yamuciye inyuma akajyamo mu buryo bw'abunzi cyangwa niba yumva ko ariyo ntandaro yo kugira ngo badivorce bakadivorsa niba yumva ko bashobora kumufasha agatandukana n'uwo muntu ko nabyo ndumva uyu muntu baciye inyuma ntago ari umuntu ntago biba bimworoheye kongera gukomeza kubana n'uwo muntu amubona mu maso ye ni ibintu bijyana n'ama emotion ni ibintu bishobora gutuma unihorera wumva ko warakara nawe ukamuca inyuma cyangwa ukamugirira nabi ariko itegeko ntago ari ryo rishobora gutuma abantu bakomeza kubana cyangwa nta nubwo ari ryo rituma udashobora guca inyuma mugenzi wawe so abiga amategeko n'abavugira n'abavuga kugira ngo amategeko ahinduke numva ko ibintu byahinduka impamvu tudafite abagabo benshi cyangwa n'abagore benshi nuko wenda badafatwa kandi mu by'ukuri aho kugira ngo ukomeze ubane n'umuntu ukubangamiye wenda habamo uburyo bwo babemerera mukaba mutandukanye mukagenda mukagerageza kubiresolvinga byakwanga bakabasha kubatandukanya ko mu by'ukuri hari igihe umuntu ahorana ukakomeza kubana n'umuntu yaguciye inyuma cyane cyane biba ku abagore ugasanga umugore abana n'umugabo amuciye inyuma karitsiye yose irabizi nta munsi uzumva ngo abaturanyi bahamagaye ubuyobozi ngo buze bufate uwo mugabo bumufunge so guca inyuma muri sosiyete ku mugabo usanga babyoroshya bavuga ngo ati nibwo buryo bwe ariko byagera ku mugore bikagaragara nk'aho yaciye nk'amabere which is not good ntago ari byiza niba amategeko ari ayacu umugore n'umugabo ntihakabeho iyo inegalite ku mugore n'umugabo so twizere ko abatuvugira abavugirana abandi kugira ngo amategeko ahinduke bazakomeza kutuvugira naho ubutaha nizere ko wishimiye iyi videwo ukore subscribe hanyuma ukande kuri kariya kazogera kugira ngo ujye ukomeza ubone ibiganiro tubagezaho bye bye naho ubutaha.